Ndabasuje kandi nanone mbaye ikaze hano kuri Sobanukirwa 5 TV. Ni televiziyo yacu kandi nanone ikaba televiziyo yanyu mu biganiro bitandukanye, mu biganiro by'ubwenge tugenda tubagezaho hano gatanu kuri gatanu. Wigeze wibaza impamvu hari abantu usanga bakura bafite ubwoba, ugasanga ntibizera, cyangwa se ugasanga bafite ikibazo cy'imibanire hagati yabo ndetse n'abandi bana. Rero hari igihe ikibazo kidatangirira burya hanze y'urugo, ahubwo ugasanga ni ikibazo gitangirira mu muryango, cyangwa se ugasanga kiratangirira mu rugo. Rero ugasanga bitangizwa n'ibikorwa baba baragiye babona mu rugo bakuriyemo, cyangwa se bagiye babona mu miryango bagiye babamo. Ababyeyi benshi rero usanga bakunda abana babo, ariko kandi ugasanga hari amakosa bakora nabo ugasanga bayakora batabizi ko ashobora kuzasiga ibikomere mu mitima y'abana babo. Muri iyi video rero turarebera hamwe amakosa 10 ababyeyi bakora nuko bayakosora kugira ngo barere abana babo bafite ejo hazaza heza. Iyi rero ni Sobanukirwa 5 TV, tubahaye ikaze kandi tunabasaba niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel yacu gikurikiranye, reka nawe tugusabe kugira ngo ukore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu, ibiganiro by'ubwenge, ibiganiro by'ubukamana ndetse n'ibiganiro by'ubutumwa bwiza bijye bikugeraho gatanu kuri gatanu. Rero icya mbere rero tugomba kumenya ni ngo kurera umwana burya ntabwo ari ukumugaburira gusa, ukamuha ibyo kurya byiza, ukamwambika, ukamuha imyenda igezweho, cyangwa se ukamugeza ku ishuri akiga. Ahubwo burya umwana n'ubwo ngo aba akeneye urukundo, kumva ko afite agaciro, ubuyobozi n'urugero rwiza. Ibyo ngibyo burya umwana aba agomba kuba afite. Umwana ibyo abona akiri mutoya ni ukuvuga ngo ibyo ushobora kugira uruhare no n'ejo hazaza hiwe. Ibyo yagiye abona akiri muto ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nibyo bizatuma azakura nyine agendeye inshuro nyinshi ku byo yabonye hehe, ku byo yabonye mu muryango, ku byo yabonye iwabo, ku byo yabonye hehe, ku byo yabonye mu babyeyi. Icya mbere nko kudahana umwana, buri ikosa rya mbere ni ukuba nk'umubyeyi ariko ntube hafi y'umwana mu buryo bw'umutima. Hari ababyeyi batanga ibyo abana bakeneye byose, ariko ntibaganira nabo, basa ntibumva ibibazo byabo. Burya umwana ashobora gukura yumva ko nta n'umuntu umwitayeho, cyangwa se agashaka kwitabwaho ahandi. Icyo ni cyo kintu uba ugomba gutahura. Ikindi ni gukoresha amagambo akomeretsa. Amagambo burya umubyeyi abwira umwana nawe ashobora kumwubaka cyangwa se akamusenya. Iyo umwana rero ahora yumva amagambo yo kumutesha agaciro, ngo ashobora gutangira kwizera ko nta kintu amaze. Ni byiza rero gukosora umwana, ariko ukamukosora nanone utagize gute, utamwambuye agaciro ke. Ikindi guhora ugereranya umwana wawe n'abandi, kumubwira ngo reba abandi bana ko bameze, buriya nabyo bishobora gutuma yumva ko adahagije. Ngo buri mwana wese rero afite ubushobozi n'impano bye. Inshingano y'umubyeyi ni ukumufasha gukura, atari ukumwereka ko ahora asigaye inyuma y'abandi. Hanyuma kutagaragaza urukundo nanone. Hari abana bakura batigeze bumva ababyeyi, cyangwa se batigeze bumva umubyeyi babwira ngo ndagukunda, cyangwa abereka ko bishimira, cyangwa se bereka ko yishimye ibyo abana bakoze. Burya rero umwana ni uvuga ngo ikintu aba akeneye ni ukumva ko akunzwe. Niyo yaba yakoze ikosa, urukundo rutuma agira umutekano w'umutima. Gukemura amakimbirane nabi nanone imbere y'abana.
hari imiryango usanga kabisa ikibaye cyose ari uguhubuka bakavugira, abana baricaho, abana barabareba. Rero iyo umwana ahora abona intonganya, gutukana, gucana umubano mu rugo, niyo ngo ibyo bishobora kumwigisha ko ubwo ari bwo buryo nyine bwo gukemuramo ibibazo igihe byabaye mu rugo. Ni ukuvuga ngo ababyeyi bagomba kwigisha abana amahoro, babanje no kubabera urugero. Ntabwo babona mugurukana ngo babone murasimbukana none urahise ngo ujye kwigisha abana ngo bagire amahoro kandi namwe ubwanyu ntayo mufite. Ikindi, kurera umwana buriya nabyo nta mipaka afite, nabyo ni ikindi kibazo. Niyo gukunda umwana ntibisobanura kumureka ngo akore ibyo yishakiye byose. Niyo umwana aba akeneye amagambo amufasha kumenya icyiza n'ikibi, ibyo byose abikeneye. Rero iyo nta mipaka ihari, ashobora gukora atazi n'inshingano. Ikindi, guhatira umwana kubaho inzozi z'umubyeyi. Hari ababyeyi bashaka ko abana babo baba ibyo batabashije kuba. Ugasanga umubyeyi aravuga ati wowe ugomba kuzaba uyu, ugomba kuzaba iki, ugomba kuzakora iki. Ugasanga arimo aramuhatira ibintu mu by'ukuri n'umwana, kandi ugasanga umwana ntibimurimo, ariko ugasanga umubyeyi we arakomeza kugenda abimuhatira. Ariko buri mwana burya afite impano ye. Umubyeyi mwiza rero ni uko afasha umwana kumenya ubushobozi bwe no kubuteza imbere. Ikindi ni ukutemera amakosa yawe nk'umubyeyi. Kutemera amakosa yawe nk'umubyeyi, burya umwana abanira isomo rikomeye ku mubyeyi ushobora kuvuga ati nakoze ikosa mbabarira. Nakoze ikosa mbabarira. Rero umubyeyi ahora yibwira ko adakosa, umwana nawe ashobora kwiga kutemera amakosa ye. Kubera iki? Ntiyigeze abona nyine hari umuntu ugaragaza ko yakosheje. Rero ibyo biba bivuze yuko nawe adashobora kwemera iki? Adashobora kwemera amakosa, kubera ko afite ishingiro ry'ibyo yagiye abona. Ikindi, guha umwana ibintu byinshi ariko nanone ukamwima indangagaciro. Burya amafaranga, imyambaro myiza n'ibindi bintu ni byiza, ariko umwana akeneye cyane kwigishwa kubana n'abandi, gukora cyane no kuba inyangamugayo, ndetse no kugira inshingano ze. Gutaba urugero rwiza. Abana n'ubwo ngo bigana ibyo babona kurusha ibyo babwirwa. Niba uri umubyeyi cyangwa se uri umubyeyi ashaka umwana uvugisha ukuri, niyo ngo ugomba kuba inyangamugayo. Niba ashaka umwana wubaha abandi, agomba kubanza nawe akubaha. Rero umwana ni nk'imbuto, uko uyitaho niko izakura. Amagambo yawe, imyitwarire yawe, urukundo umuha bishobora kumufasha kuba umuntu ukomeye, cyangwa se bikamusigira ibikomere, akabaho nyine ubuzima bwe mu by'ukuri butameze neza. Niba rero umubyeyi ashaka umwana uvugisha ukuri, inyangamugayo, niba ashaka umwana wubaha abandi, agomba kugira gute? Kubaha. Rero niba uri umubyeyi, uyu munsi ni umwanya wo kwibaza uti ese ibyo nkora buri munsi bifasha umwana wanjye kuba umuntu mwiza? Icyo nicyo umubyeyi wese yagombye kwibaza. Rero muri iyi video cyangwa se muri isho yacu, nibikugirira akamaro wayisangiza na bagenzi bawe kugira ngo nabo babashe kumenya cyangwa se no gutekereza ku mirerere yabo, cyangwa se n'icyo bagomba guhindukaho kugira ngo abana babo bazagire ejo hazaza heza bivuye ku babyeyi babo. Iyi rero ni Sobanukirwa 5 TV. Reka tose kugira mukore subscribe, mukore like, mukore na share,
ndetse na comment kugira ngo ibiganiro byacu, ibiganiro byubaka, ibiganiro byo kuri Sobanukirwa 5 TV bijye bibageraho 5 kuri 5. Njyewe rero twavuganaga nk'uko bisanzwe ni Tadeo icyo Imana ishaka. Ushaka kunyandikira unyandikire kuri 0788 36 64 15.